ni gute twakura video kuri Facebook cyangwa se uko twa downloadinga video tubonye kuri Facebook cyangwa dushaka kubika uzaza kuri Facebook nuza kuri Facebook uzajya mwizo video ushaka numara kubona video ushaka uzahituza hano kwa kakamenyetso uzakoraho numara gukoraho uzaza hano handitse copy numara gukora copy uzaza muri Chrome wakoresha Opera wakoresha Chrome byose birakora uzahita uza mu bushakiro wandikemo Synap synapsave.app uzahita ujya kuri uru rubuga none ujya kuri uru rubuga uzazamo hano mwaka kazu ukoremo uko ukore kuri paste ya link wakoze copy kuri Facebook nurangiza uzahita ukanda hano handitse download numara gukora kuri download uzategereza ntwango rero bazakuzanira karita hano zitandukanye ubwo uzahitamo iyo ushaka wenda tuvuge ko ushaka guhitamo iyi ngiyi uzayikoraho tewe na karita ushaka noneho uzategereza nyine ko irangira nubwo ngo hano muri download urabona ko video ruriya rubuga ruri kuyi download ngo bunira nirangira dushobora kuyisanga muri telefoni yacu ubu rero ni uburyo bumwe wakoresha uvana video kuri Facebook ubu buryo bwa mbere tubonye rero buramutse bwanze ushobora gukoresha nubundi cyangwa se ukajya ku rundi rubuga nanone uzajya kuri Facebook nugera kuri Facebook yo kuri video ujye kwaka kantu ka share nujya kwaka kantu ka share uzaza hano hasi handitse copy link kore kuri copy nurangiza ye kuri Google hauzaca hose waca muri Opera waca hehe aho waca hose birakunda none uzagenda nugera kuri Google uzagenda nugera kuri Google ushake urubuga rwitwa www.fdown.net wemeze nugera ku rubuga rwa fdown.net uzahita uza hano nubundi mwaka kazu ujyemo ukore paste kanda hano kuri download numara kwa kanda bazakuzana n'ubundi karite zitandukanye hari ku downloading no mo karite cyangwa se HD karite wenda reka nkore kuri no mo karite uzategereza nujya muri download details uzabona ko video yacu iri ku downloadinga bivuze ko dushobora kuyisanga muri telefoni muri memory ya telefoni yamaze kuvaho kuri Facebook ukabasha kuba wayitunga muri telefoni yawe ubu rero ni uburyo butandukanye ushobora gukoresha ugakura video kuri Facebook wowe wajyaga ubyibaza nkwibutsa gukora subscribe ugakora share
bakora like ugakora no kuri notification kugira ngo ujye ubona video buri gihe ngutegurira.